ibikorwa twabonye uyu munsi twagejeje ku baturage batandukanye muri akarere ka Nyamagabe ndetse no mu turere kose tw'igihugu cyacu bigaragaza ko ibyo polisi ishinzwe harimo kubungabunga umutekano w'igihugu cyacu kurwanya ibyaha bitandukanye ko n'igikorwa cy'iterambere ry'igihugu cyacu gufasha abaturage ibikorwa bitandukanye ko nabyo polisi ibishinzwe ndashimira polisi y'u Rwanda ko yankuye kugishirira ubu nkaba nkanda ku gikuta nkaba amatara kaka ndayishima cyane mbanje gushimira by'umwihariko ubuyobozi bwa polisi y'u Rwanda kubera uyu munsi mwiza twese badutumiyemo hano aho twaje kwifatanya mu gusoza ukwezi kwahariwe ibikorwa bya polisi ndetse tukanabashimira n'ibikorwa byiza byagaragaye uyu munsi ibikorwa by'ubufatanye hagati ya polisi y'u Rwanda inzego zindi zose ziyobora igihugu ndetse n'abaturage b'intara y'amajyepfo